Umva data, bukore nkubwire, wampaye umukobwa ariko burundu burundu arananiye, arananiye, ndakubwiye ngo arananiye. Inje kukuregera nk'umuntu w'umubyeyi wamumpaye, nawe ugira icyo ubikoraho. Data we, inshingano z'urugo wazisoje se? Uzikora neza? Nk'izihe? Kugerage arara heza. Inshingano zindi nakora, nizeye ko umugabo nkamwambika neza, izindi ni izihe? Nta kindi kintu wibagiwe ujya ukora? Njyewe bakamubwira rwose, sinkubeshye, turajya, twarangiza kurya tukagitera n'imigani, nkamucira n'imigani, nkanamuririmbira, tukaryama, nkareba hirya ku nzu, nawe akareba hirya, hanyuma nuko ariko muze niseka, ariko ndababaye nuko. Oya, mbwira, ndi kukumva. Twarangiza bugaki, nkamutekera n'igikoma kugira ngo muteteshe, nkamunywesha, nkagira ngo yishime, ariko reka da, nta munezero afite. Umva wanjye, umanza njye nkubwire, niba warakuye mu rugo uri ikiremba, utazi kurongora neza, ukajya kumva ngo umwana ngo yakunaniye, yakunanije iki? Yakunanije iki? Niba utazi kurongora, wazaga iwanjye kwenda iki? Uriya mwana wanjye ko ari ibyo akunda, utari wanamujyana ko ari ibyo yigwagamo, yakunanije iki? Urongora ni gute? Bibigishe se? Eh? Wowe nawe n'urugo rwanyu, mugende mushire hamwe ibintu hamwe murongore neza. Yewe! Ibyo bintu byo kuza unyinagira iwanjye ubusa, izi ngizi inkwano zawe n'amafaranga wampaye ari muri banki, mubwije ukuri ko nta n'urumiya wabona, ntabwo wabyemera. None se kurongora, numva ko kurongora ari ukuzana umugore nyine, ukamurongora, ukamuzana mu rugo, ukamuhahira, ukamugaburira, ukamwambika agasa neza. Byegera, niba utarabyigereho kuri nyoko cyangwa se ngo ubyigire kuri izi nka, dore nkamwe nimwe muri gufata inka, sibyo? Genda wige kurongora umukobwa wanjye, umurongore neza, umugaburire, aryame heza, kuko hato na hato dore namuguhaye izi nkovu nazo afite ibi bintu bya hano, sibyo? Nawe ariho amayina yisiga. Umva, ni umwana w'umubyeyi muri sorogwato, murebe ukuntu nanjye sa nka se. Abonye koruvate nambaye, abonye ikositimu nambaye, none ngo urigize utazi kurongora, umvire mu rugo. Ngewe ikintu ushaka ni kimwe, sibyo? Ikintu ushaka ni kimwe. Ngewe niba binaniye, ngaruza udufaranga twanjye, nanjye ngo ngaruze iryo shano ryawe ry'umukobwa. Uri kuyama ari record wigeze ufata se? Ubwo se wayahakana? Ehe, ndayahakanye nivuye imbere n'inyuma. Ubwiza uti? Nta kintu wigeze uzana iwanjye hano, nta n'inkwano wigeze uzana. Bikaza kuvamo se? Bikavamo. Muze naje nje, ngewe umukobwa yasenye mukeneye kuko ari kuwushyira mu bintu nadashoboye. Nge ubwo murongoye pasiteri akanyibonera, akanyihagarikira, naba nzira iki? Uri padiri se? Ntabwo ndi padiri, ariko Niba uri pasiteri, mu rugo rwanjye wazaga uninagira, uninagira, uze kwendamo iki? Gusambana ni icyaha. Ha, pasiteri anyiboneye bakampagarika ngo ndimo ndasambana. Noneho ngewe mu buri iwanjye none ahangaha. Uzane ibiceri byanjye rero. Nta biceri wigeze umpa. Narabiguhaye. Ibihe wigeze umpa? Nimba wanze kuyama ngo utware umukobwa wawe, uraza kwikorera inyama ze, bica mu bicika, ndabivuze. Yewe data! Uraza kwikorera inyama ze, wampaho udufaranga twanjye nkatujyana mu ze. Cyokoze ikintu naguha, urukumva, ikintu naguha ukajyana ni ingofero wampaye mu bukwe bw'umukobwa wanjye, niyo naguha ukajyana, naho ibindi ntabyo naguha. Icyo si ikimenyetso cya mbere cyemeza ko nagukoye se? Wari uvuze ngo Si ingofero gusa se? Ngaho yifate. Gafatana umutima cyangwa se uhabwe akabi. Naguhaye ingofero gusa, niyo nakoye? Mwana, reka njye nkubwire rero, sibyo? Uri kubona njye kuri uruvu rwarumeze uruyenzi, sibyo? Uri umwana wanjye imbere y'umwana wanjye. Nyaruka mu rugo wuzuze inshingano z'urugo, ariko utazongera kuza untera isesemi ngo umukobwa wanjye yakunaniye. Ikintu cyababura njye nakikubwiye, sibyo? Genda umwiteho neza, arye neza, aryame heza, nurangiza unamurongore. Atari ibyo ngibyo, ntuzongere kuza untera isesemi imbere ngo uje kwenda inkwano zawe zo wampaye. Saha izi ngizi nakwihakana, nta record wigeze umpa, bari kuzima, sibyo? Ariko se ndajya kwigwa murongora pasiteri anyiboneye, naba nzirike? Ntabwo nzamurongora. Ngaho rero tubare rimwe wo kabiri, Njye nkora gatatu. icyaha nyizi se. Wanyinagiye uri kugenda Njye ntabwo murengana. nakora icyaha nyizi, ahubwo nimba wanze kumpa inote zanjye, miliyoni zanjye 3, n'imbeba yanjye nayo narayizanye ya sosoma, kandi niyo nari noroye gusa none. Nimba utashaka uzingaruza, uraza kwikora inyama z'umukobwa wawe, n'ubundi uzirisha igishogoro. N'ubundi avuga ko iwawe yajyaga n'ibishogoro n'ibijumba. Ubwo wewe uraza ufate inyama ze uzirishe ibishogoro. Uvuze ko namugaburaga ibishogoro, sibyo? None si izo mbeba zuri buzane hano zo ngo wampaye, ngo hajya ngo ntimbeba, cyangwa iwanyu mwajyaga mujya amafukusha? Wanjye nagukuye sosoma, kandi niyo nari mfite gusa. Ngaho genda uzirye, n'ubundi urwaye bwake, n'ubundi uvana aho ngaho ijogoryo ubona uri kurenga hano. Ariko muze kamubwiye, nubwo ngiye bwose, ariko turi babiri. Uzabyara agace Njyewe nako nzabyara agace ubyara. Njyewe ndi rusisibiranya, urukumva? Hey! Nta kintu wakora. Nanjye rero nitwa bica mu bicika syori domito soguta. Ubwo turi kumwe rero. Waririmba wavuga ibiki, icyangombwa inkwano zawe nazikenyere,yeho. Niba ushaka ibindi, genda wite ku mukobwa wanjye, ariko utazongera kugaruka mu rugo rwanjye wongeye ko ugira iki. Genda umwite. Ariko ubwo nawe sinzabona uza uje kwenda inyama z'umukobwa wawe. Izihe nyama? Ngiye kugenda mubage, nindangiza ibisiga nibyo biraza bimugize. Nzasanga byo byonyine n'umukobwa wanjye n'ubwo rwaravuyemo, cyangwa se impeta nzabona amuhaye, nzakubaza aho byagiye byose. Ndagira ngo umukobwa wanjye uko yagiye asa neza azongere agaruke asa neza. Naho ibintu byo kwiga uvuga ngo nzakurangiza. Sawa, nta kibazo, kanjyana nayo ngayo arahagije. Genda sha. Ariko turi babiri.